nta mubare dushyiraho, nta n'umubare itegeko riteganya n'umubare by'abana wabyara cyangwa umubare w'abana wabyara, ugomba kubyara abana bajyanye n'ubushobozi bwawe. Niba ufite ubushobozi bwo kurera abana 6 uzababyara, niba ufite ubushobozi bwo kubyara umwana umwe uzamubyara. Hari n'abo tugira inama yo gukingirwa ariko bakaba baretse kubyara, bakabaho neza ndetse n'abana bagiye kuba bifuza bakabaho neza, kugira ngo ibyo byose mubigeraho n'uko muzaba mufite umutungo. Umwe agakora n'undi agakora, mukajya inama mukareba icyo mwakora kibateza imbere, icyo mwumvikana akaba icyo mukora, kandi urugo rwanyu rukagenda neza. Abantu benshi bashaka imitungo bakanayibona, ariko akenshi ugasanga ya mitungo ntibaye nyirabayazana no gutuma batandukana. Niyo mpamvu aha tubagira uburyo bwo gucunga umutungo, muzacungamo umutungo wanyu neza mubyumvikanye kugira ngo bizabafashe kugenda neza. Mu mategeko y'u Rwanda hateganyijwe uburyo butatu bwo gucunga umutungo. Hari uburyo bw'ivangamutungo rusange, uburyo bw'ivangamutungo w'umuhahano ndetse n'uburyo bw'ivanguramutungo risesuye. Aha ngaha tubabwira buri buryo, tukababwira ibyiza n'ibibi kugira ngo muze guhitamo uburyo mwumvikanyeho mwembi kandi buzababera bwiza mu rugo rwanyu. Uburyo bw'ivangamutungo rusange ni uburyo umugore n'umugabo biyemeza kubana nk'umugore n'umugabo kandi bagashyira hamwe imitungo yabo yose, yaba imitungo yimukanwa cyangwa imitungo itimukanwa. Imitungo yimukanwa murayizi n'itimukanwa. Imitungo itimukanwa ni amazu, ni ibibanza, ni amashyamba, bya bintu biba biri ahantu udashobora kubikuraho ngo bijyane ahandi. Naho imitungo yimukanwa niyo ushobora kwimura, ni amamodokari, ibitanda, amateleviziyo, amafirigo, ibikoresho bitandukanye byo mu nzu cyangwa se n'ahandi ushobora kwimura ukabijyana ahandi. Iyo mitungo yose mwiyemeje kuyishyira hamwe, mukayicungira hamwe ndetse mukazajya mwifataho icyemezo mubyumvikanyeho mwembi kuko mwese mwakuyihuriye. Ubu rero bugira ibyiza bukagira n'ibibi. Ibyiza birimo nuko umugore n'umugabo babana bumva basangiye akabisi n'agahiye, bikongera urukundo hagati y'abashakanye kuko buri wese yumva yakora yikorera ndetse bigatuma buri wese agira ishyaka ryo gukora. Ikibi kirimo nuko iyo harimo uwangiza imitungo cyangwa se hari umunebwe, iyo hari umunebwe abinjiza iterambere ry'urugo. Umwe arakora undi akaba ari hariya bikarangira kandi ya mitungo yose mukazagiraho uburenganzira bungana kandi umwe aba yiyicariye hariya. Uburyo bwa kabiri ni uburyo bw'ivangamutungo w'umuhahano. Uburyo bw'ivangamutungo w'umuhahano ni uburyo umugore n'umugabo biyemeza kubana nk'umugore n'umugabo bakazashyira hamwe imitungo bazunguka bari kumwe. Buri wese imitungo yari afite ayigumana ukwe, n'undi mitungo akayigumana agakomeza akayikenura akayikoresha uko yari asanzwe ayikoresha ndetse ikanamufasha gukemura ibibazo yari asanzwe akemura. Ariko imitungo mumaze kubana buri wese azana icyo mutangiriraho ubuzima n'undi mwumvikanye mukagishyiraho ubwabo, ubundi mugatangiriraho ubuzima, ibindi byose muzagenda mubona mukabishyira hamwe, akaba ari nabyo mugiraho uburenganzira bungana nk'uko twari tubibonye uburyo bw'ivangamutungo rusange. Uburyo bwa gatatu ni uburyo bw'ivanguramutungo risesuye. Aha ngaha mwemeza kubana nk'umugore n'umugabo ariko buri wese akagira imitungo ye. Imitungo wari ufite ikomeza ari iyawe ndetse n'iyo uzakomeza kugira ikaba ari iyawe, ariko mukagira inshingano nk'uko twabibonye haruguru, za nshingano n'uburenganzira buri wese ahabwa agakomeza kubyubahiriza, ariko ku mitungo buri wese aba afite imitungo ye ndetse akayikemuza ibibazo uko abyumva atabanje kugisha inama mugenzi we iyo nta nama akeneye kumugisha. Ubu buryo rero nabwo bufite ibyiza ndetse bukagira n'ibibi. Ibyiza birimo nuko ubu buryo buteza imbere jenda, ari umugore ari umugabo buri wese yaba yifite icyizere akumva yakora ndetse hari ibyo yageraho kandi koko arakora akanabigeraho atabanje gutega amaso mugenzi we, bigatuma buri wese akorana ishyaka akumva ari umugore arashoboye ari n'umugabo akumva arashoboye kandi koko bakagira ibintu bageraho mu muryango wabo. Ikindi cyiza kirimo nuko iyo hari umuntu ukora ibikorwa by'ubucuruzi akaba ashobora gufata inguzanyo mu mabanki cyangwa n'ahandi, iyo habayemo igihombo
bateza cyamunara gusa imitungo y'uwafashe yanguzanya iya mugenzi we n'ikorweho bigatuma urugo rudasubira hasi cyane, abana ngo babizahariremo bose, aho buri wese agatanga uwa mugenzi we agatangira gushaka indi mitungo, ariko byibuze hari ibyo bari bafite mu muryango baheraho ntiyicwe n'inzara. Habamo inama zidashira mu muryango, turakora iki, abana bararya gute, bakiga gute, buri gihe mugahora mukora inama z'ukuntu mwakora cyangwa se imibereho y'urugo yagenda neza. Izo nama mwakora muzikoresha ibindi, ariko ukumva muraterana buri gihe ngo mwige kucyo murakora kugira ngo urugo rukomeze. Bageni bacu rero by'uko ari dutatu, murahitamo uburyo bumwe gusa muzabagenga mu mibanire yanyu, mu masezerano yanyu turashyiramo, twabaha nk'umunota umwe cyangwa amasegonda mukaganira mwe mwabiganiriyeho, ariko tukabaha n'andi masegonda makeya mukumvikana, mumaze kumva ibyiza birimo n'ibindi, mukumva n'ibindi mwe mwahisemo muti bukomeje mwaba mwabuhinduye mukatubwira, akarujye dushyira mu masezerano yanyu. Umwanya mwari muganireho gatoya hanyuma mutubwire umwumvikane. Alfonsine Liris. Nyamibare Vianney. Mutungo Rusange. Nyamukunda Denise. James Muriza. Mutungo Rusange. Petronile Mujawamari. Mutungo Rusange. Milimeta Jonas. Mutungo Rusange. Mukamurenzi Sifa. Mutungo Rusange. Munyangere rero ndumva mushatse nabyo baramurikije ababanje rugo umugabo utaganzwe niwe baravuga kuvuga ko nawe ari Mutungo Rusange ntabwo wamuvuga abahamashi rero abageni bacu bababwiye amategeko mbonezamubano ibintu byose, ariko urugo ni urwanyu. Urugo rugizwe n'ibintu bibiri gusa, rugizwe n'abarushatse hanyuma na leta. Tunagira ngo babwire ko leta izakora ibyo ishoboye byose biteganywa n'amategeko kugira ngo mugire ingo nziza, ariko birasaba ko namwe mukora ibyo amategeko ateganya kugira ngo mubashe kubaka urugo nziza. Dushingiye ku ngingo 218 y'itegeko 32/2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 2016, rifite ibintu ribabwira kwirinda kurusha ibindi. Iyo utabyirinze gusenya biroroha. Gusenya vuba vuba banza ntawe mwese mushaka kubaka mukazabana karama kugeza umwe apfuye. Ubushize navuze umwe apfuye bari bamishe ngo nta mugeni, ariko kuri iyi si uko ubuzima bworoganije hari ukuvuka, gushaka no gupfa, byose birahari kandi ntabwo tubikweka. Ariko biranashoboka ko mutapfa kubabyemera mugategereza ko Kristo azaza gutora itorero mukazajyana, ariko twe ibyo dushimangira ni ukubana akarama. Kubana akarama rero ni byiza, kubigiramo iki amategeko bababwiye ko muhabwa inshingano zo kubana, mwarangiza mukanahabwa inshingano zo kubyara no kurera, mugashinga umuryango ubuzima nk'uko itegeko rya Repubulika y'u Rwanda ribivuga ryo muri 2003 nk'uko ryakozwe muri 2015, ingingo yaryo ya 12 ivuga ko umuryango ari ishingiro kamere y'imbaga y'abanyarwanda irengerwa na leta. Kubana rero
ubura umwaka wose. Ngira ngo mbabwire ko ibi bitareba umuntu uri mu butumwa bw'igihugu. Uri mu butumwa bw'igihugu aba afite impapuro zimujyana, ariko n'uwo bashakanye bazahari. Uwo bireba ni waba ugahaguruka akagenda, uwo bashakanye ntamenye aho ari, umwaka ukazarangira atazi aho ari. Gusa ibi ni ibyaha bidakunze kugaragara cyane, keretse ku bantu bashakana n'abantu baba hanze. Abagira icyo akaza akakwigisha mugashakana, ariko ashaka impapuro azajya afatiraho amafaranga, akajya yirirwa ahembwa mu izina ryawe, wowe ubwo ntabwo aba akigukeneye. Icyo gihe rero usaba yuko babatandukanya kugira ngo ufate umwanya wawe wo gukora ibyawe n'uko washaka undi. Ariko itegeko rinateganya ko bashobora kumukatira ibihano birimo ibyo yangije mu rukundo rwanyu, n'ibyo atakoze byose amategeko ateganya ko agomba kubisubiza. Iyo umwe mu bashyingiranywe agize ibyago antegewe agahamwa n'icyaha gisebeje cyane, bitandukanye kuko icyaha cy'umugabo kiba ari n'icy'umugore, n'icyaha cy'umugore kiba ari icy'umugabo. Unyura aha bakavuga ngo dore uriya ni wa mugore wa mugabo ufunze. Muri make ubwo n'abana bamufunganywe kandi wowe uri inzira. Iyo rero bibayeho icyaha gisebeje kikagwama, uwo gitahamye ubundi yemewe guhita asaba divorce kugira ngo icyaha kigumane nyiracyo, wowe kucyitirirwa. Ntanze urugero mugeze mubona ku mateleviziyo hose byaciyeho, umwirabura w'umunyamerika wishwe n'umupolisi amukandagiye aboshye, aragikurikira kubera ko buriya rugoza mugenzi wawe ku nkeke nk'uko biteganywa n'itegeko 59/2018 ryo kuwa 10/9/2018 rikumira kandi rigahana ihohoterwa iryo ari ryo ryose rishingiye ku gitsina. Bagabo namwe bagore, umuntu uhora ku nkeke agira ubuzima bubi. Iyo agize ubuzima bubi byagize urugo. Murabyumva? Ku buryo ushobora kumureba mu bandi ukamukuramo kandi atarakurediye. Umuntu uhora ku nkeke ntashobora kwisiga amavuta ngo amufate, kuko afite umwera mu mutima. Buriya rero igituma twisiga amavuta akadufata ni uko imbere ari hazima. Iyo mbere habaye hazima mu mubiri havamo amavuta. Uku ni uguhoza ku nkeke. Iyo ubikoze rimwe ukabikora kabiri ni icyaha. Rimwe na rimwe ukubita muri iyi sahani anarasi yatanga, bamuhaye ibijumba kandi bashaka inyama, ariko ukibaza inyama batari manu niba utaratangira kuzigura zizava. Umupapa mwiza iyo bamugaburiye abishinga bitarahagera, bati umugore mwiza niwe watetse, siko wagira ngo ni wowe uyoboye amahoteli yose ari mu Rwanda. Ntabwo bisa ibi byo kurya nubwo byaba ari ibijurwe bidahiye, ugomba kubwira ko ntawe basa mu mutima, kuko niwo muha ubuzima. Iyo umugaye ava mu buzima. Kandi niba utari umugabo w'ingeso, igihe waromanitse yuko yatetse nabi ni ukuvuga ko nawe uzi guteka. Ugomba gufata umunsi ukamurutse umunsi ujya guteka, ugateka areba, akaba ariwo ukagura uwo munsi mukarya, akarya ibyo watetse kandi aba yabonye uko ateka. Ni ukuvuga ngo umukosoye utamukomere ibyo umenya ko bakoreye. Bora hejuru n'isi by'abandi baza nibo bitwara. N'ubona rero hirya no hino bamukeneye, uzagaruke ku ndirimbo ya Kagambage ivuga ngo nakunze benshi nizera wowe gusa. Kumureba si ukumubona, ahubwo no kwapresiya ko ufite ibintu byiza. Ibyo ni bikwiye kuba mu ntandaro. Hari uburyo ari wagera n'umugore we yahindura n'abari bamureba akabakubisa umugore. Ubwo
ubwo n'uburwayi nta nubwo byubaka urugo. Iyo mumaze imyaka 2 mutabana ku bushake bwawe arabatandukanye. Ibi benshi barabikora kandi babikora nk'abikira kazavamo ikibazo. Hamugira cyangwa mwarakaranyije ukava mu cyumba cyawe kujya kuryama mu kindi. Claudine, Gloria, Alphonsine, Denise, Petronila na Sylvie, uzagira uzabe mucyo nakubwira ngo ugiye uzabura tugiye wowe waje gukina giye uraraza niwumva ukiri ukeneye kugaruka umaze gutuzuzaga gusanga ariko uzaze mu cyumba cyawe ubwo rwe mu cyumba cye abashinze nijo kuri tuzarwana mu nzakira kwira yo kwitana gito n'urutanga ruri kugeza ibibazo y'umwarakaye amabona ugiye kandi y'umuhungu satani bakababeshya akavuga ko ariwo urengana ntabwo mugaruka ariko kagatana kangana n'uruvamo urabakora n'iki bakavugasanga yagufungaza uramushyira reka ibibazo tubirangiza. Hari rero n'ibindi mugomba kwiga. Mugomba kwirinda ubusinzi. Ubusinzi busenyera. Cyari muri cyariya kamwita mbere ubundi ukamunyerera. Nta muntu ushobora kunywa amacupa arenza miliyoni kugira ngo umare iyo nyota yawe ari umuze aryakombe n'igeze nawe barumani ngo n'umuntu mwiza no kumetuka uriya amazi usoreza mwevanga ugasanga umuntu araye umutungo w'urugo kandi nyamara iwe nta n'umuntu mujya mwirinda usinzi bwageza kubeshya abazi karakani alo uguhamagara ntuzahaje ariko mwaba muri kumwe muri kazi kubeshya bituma uwashakaye atuzere yamutera icyizere mu baseke. Dufite ikibazo cy'uko uyu mwaka wonyine dufite ingo zirenga 330 zaserutse mugomba komeza niba mugomba kuba kwishyura zizageze zizakorera nabizi umuntu anabakiriya bamwe barabyumisa amenyo ariko mumenye ko gukinira mu rugo nibyo byiza kurusha gukina. Ese mwebwe mwazana iki mutandukanye mute n'abavuye aha bakaba baragiye gukamera mu gatandatu iki mwazana ngenda bifuza ko uzagira ingo nziza ndabifuza ko utazatandukana na rimwe ko nakubisiza iwawe wowe n'ikizaba Kambanze maze Benisi niki wazanye ikiruti cyawe bose tubona mu nkiko kizatuma urugo rwawe uzarurinda ugasaza. Icyo nazanye ni ukutagira icyo mpungabanya mu rugo rwanjye nkaroha amahoro. Abo amashi yose nta mpamvu n'imwe yo gusanga abantu bafite umutekano wowe ngo nurangiza uze ubaterera hejuru. ukamaze kubuza agomba guhora kubuye ubugira mbere wazanye ikirere wongere muri maso hari ubwira cy'uburi ubonye wongere muri ntabwo wamurebe mu maso ati urabona nureba neza uraza kubonamo ifoto yawe sibyo uri kumwe mu cyabara cyiza uri kumwibonamo ijana n'abantu ndagukura neza mu iki apagasa ukumva ndazagusoza ariko ni abantu bari muri
ariko mwihangane cyo turubaka kandi kubaka birarushye gloria ubuzigiye butakaga umuzi kigero cyakangaye kuri pourcentage ingana Pourcentage ijana. umuzi ijana bakomera amashyi aha gloria wowe umuzi kigero cyakangaye kijana kugenda bakomera amashyi keretse niba ari byawe wese ariko nibuka ko hari umugani bavuze bavuga ngo umusore utiraririye nta nubwo iki umusore ko n'inkumi itiraririye birashoboka ko muziranye ariko ndemeza neza mpagaze ku maguru abiri ko na mama wawe atakuzi ijana ku ijana usobanura ngo ntabwo wowe wamenya ijana ku ijana kuko ibyinshi arabikweshya uko muzireba biriyuzi ntabwo ari byo biriyuzi ni nk'ibya rutanizamu mu kibuga ukeneye gutsinda yabikubwiye umurambagiza kandi nawe akeneye mu usanga ngo ari ibyo yasize nose wamubwiye ko ari igicucu bituziranye se bituziranye yarabikubwiye cyangwa iyo yikubise hasi ugira ngo ni seminari aha rero ikibazo dufite ni iki icya mbere ni uko abantu barambagizanya bataziranye kandi mu kinyarwanda iyo ushaka kubaka neza urambagiza umuryango icyo ni icya mbere ubu ntabwo wepfura kukwereka ko utanamuzi na gato ariko ntabwo ushaka kubijyamo urugo rero rwubakirwa ku byo utazi kuko ibyo uzi ntacyo bigutwara yaje kugusura iwanyu umuzimana sprite ndabizi ko ntashobora kujya imbere se ko nagira kukwego avuga yuko arya n'imbetezi avuga ko ngo kafana mukabari yo muguha kugira ngo ariko se no mu rugo ntiyazaba nagera hariya natangira kuririmba yazinyoye tutari ariko bandogira umugabo n'urundi hari abatarashaka ko ashaka uwo ni wewe rukumbuzi nyawe ariko hari ibyo usaba kugira ngo muzabone neza uzitwara utereye n'abandi bumvire ko zirinda ikintu kibi cyose gishobora kuba cyane uzamwihanganira cyane Glory nawe uzihanganira cyane mujya gusenga mbese musenga Yesu musengera he abona muri be abona betani madini abana menshi kubera hano ndiko mwe nuko musenga iki Imana Nase nabonye muri Bibiliya amatwereka ko Abrahamu byamaniye kwihangana wowe kwihangana kwawe uzagabira so ugende utegurisha iwawe ibyo dutanga n'ibyo tuyaze ibyo duhabwa naza agasanga waracanye umuriro azawuta arongo nk'abadayimoni warahasize neza hari ibintu byiza azakubwira mwiza nuvuga neza avuge neza nutange neza atange neza ntabwo urugo rwubakwa nk'igipolisi cyangwa igisirikare rugendera ku mategeko nk'aya ahubwo rugendera ukumvikana kumuzi abenshi basenya ingo zabo kubera ba nyina ugasanga uzagenda ku mabwiriza ya mama akaba ari we ukubwira uko urugo rugomba kuzana umukazana uriya mugore wawe agenda kuko wese ukudavuga wowe yari yambaye iyo ushatse uko nyoko yashatse umara iki umara amazuru nyoko afite urugo rwe ayo mabwiriza ajyajyana hehe hanyuma ayo urugo akorwa n'umugabo ndetse n'iki si ubundi ushaka ko wera yambaye nabi ushaka ko yambara amarito se uko yambara niko bamushimira
ni urambagiza ntimwajyanye kuki yumva akwiriye kuba kuko ashatse bashiki bawe bafite uruhare mu kuyobora urugo rwawe abenshi icyo tubasenyera ko areba iwabo agashaka kuba ari wamuyoborera urugo ruzayoborwe nawe n'umugore wawe ikindi ugomba kumenya ko batabereza nabo mwabereza cyangwa bamenye ko mwateretse neza wakwihangana ariko twabonye ko Aburahamu byamunaniye burundu abyarana na Hagari asubiramutse ntabwo basenga ahagana Kagarama se nitore ADP ubwo uzi umwuka we uribuka amagambo Yesu yavuze ari Getsemani kwihangana bigiraho birangiye ngo umutima urakunze ariko reka twumve kuzihangana urakarutse arakawusina ugiye mu gikoni ariko we usanga yararyamye mu kindi cyumba aryamye na murumuna wawe uzabitwara gute kandi birashoboka uzababara ariko utware niyo rurami cyangwa n'ubwo ngo kwihangana ko ntibishoboka kuko uzaba wabaruka hanyuma muganire bishire rero nibucya abyara n'umuyaga abo ntabwo numva rero ko batubeshyaga kuzihangana ibishobora gutuma utihangana ni byinshi ariko ibyo ni ubuzima nagira ngo mubyumve buri teka umwe ajya mu makosa kubera undi atigeze amwakadara nk'uko akwiriye reka mbwire wowe nk'umunyamasengesho dufite abantu benshi basenya ingo kubera kwita abanyamasengesho agahera kuwa mbere mu byumba by'amasengesho pasiteri agashyiraho ngo 7 days akayijyamo itararangira batari ko umuhanuzi yavuze ko Imana duhaye 20 nayo akayitangira igihe batarayimara bakababwira ngo umugisha wuri Kadeshi akajya Kadeshi yaba ngo ntaje kizabonwa umuntu agahora mu ruzerero rw'amasengesho nk'aho asenga Imana y'igiti nyamara aho ugenda uwo mwashakanye n'umugendana ubu ntari mu masengesho birira avuga ngo turumurana ko bashingiranywe ntihagire ikirete kikwanduza none wowe uriyita umunyamasengesho ibyo abagabo bakunda barigasoreza ntabwo rero uko bakunda isuku abagore batowe kandi bakisiga ugasanga umuntu aho kugira ngo wimure hano igihe umugabo atatangira guhindura amasaha yo kugira ngo uwo muntu ukoze kuzamo ananiwe icyo asize iyo ageze aho bakaraba ntagaruka kuko umunsi nguko rero bizaba hamwe ujye ukaraba gutera igishanga naze yibaza ariko bamwinjiza icya kabiri hari abadamu ajya kuvugana n'uwo bashakanye akifata hanze agasakuza akavuga yewe akavuga hagije nagira ngo mbabwire ngo iyo ujya kuvugana n'umutware n'uwo mwashyingiranywe si uko ari uburinganire uvuga woroheje utuje nibwo twumvikana ibyo ariko umuntu uvuga akavuga uti umuntu bamukuye mu ivata rwose ukagira ngo amamaze ubuki cyangwa bakoresha amashanyarazi ni bibi kirazira kuba ari ibanga ry'urugo hari abagore benshi bavuga ibintu by'urugo rwabo kugira ngo urugo rw'abandi bavuga ukabona berekeje umugore baciye hariya bagera ariko baragaruka nta mishinga yo mu muhanda kubera bariho bavuga niyo batandukanye umwe ataraza undi kuba bazerekana ibanga ry'urugo nta wundi ubimenya uretse ko bashaka byose nubwo y'abasore nubwo y'abanyeko abo muvugana bari n'amarere mu bagenzi cya gatatu hari abadamu batumva ko bafite uruhare gukora akaba aje we ari ukuryama
iyo myaka yarareze cyambere najya mbabwira ko kubyara ku gitondo saa sita n'umugoroba ngo byandikwe na muganga bikenya umugore iyo byari ndahekana ugakenya ugasaza mbere kandi iyo ushaje mbere umugabo ari umusore ashaka inkuru ugomba kubyara rero ni umugisha ariko ugomba kubyara abana batari indahekana kugira ngo ubashe kwiyitaho iyo ubwana bwira mu rugo umugabo ajya kuba arebye aho aba atavureze binatuma nta munezero mu rugo kandi urwo utekana n'ubwo ba madamu ubundi usanga ikiganza cyiza nta muntu turajya muri iyo mashini ijisho mu munota wawe ariko utararangira bigaragara ko nta muntu bazamukira bazamuka ko mwabereye babaha amashini kugira ngo mwibareze niba nta wisubira wera yewe Nyaminani maze kumva icyo amategeko ategeka ashingiye nkingiranwe nemeye nta gahato ko wowe n'Ibizaro Alphonsine umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Jewe Niyibizi Alphonsine maze kumva iby'amategeko ategeka abashakanywe nemeye ko nta gahato wowe Nyaminani Vianney kambera umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. mufatane mu biganza jewe Rutubuka Emmanuel umwanditsi w'irangamimerere y'umurenge wa Gahanga maze kumva amasezerano ya Habimana Veni n'Uwimana Claudine Kagame Rukumbuzi na Niyonkuru Gloria Nyaminani Vianney na Niyibizi Alphonsine Nguriza James na Nyiramukunda Denise Nyirimeta Jonas
na Mujawamariya Petronila, Byansi Munyankera na Mukamurenzi Sifa, amasezerano bagiriye imbere yanjye mu ruhame rwa benshi, shingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, nemeje ko kuva ubu ashingiye nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Because you left me, you were always there for me. The tender wind that carried me, light in the dark, shining your love. So nagira ngo rero mumfashe twakira noneho iyi miryango tuba dufite abasore n'inkumi, ubu dufite imiryango mishya tuyakire mu yindi miryango igize u Rwanda n'amashini y'umuntu. Gire urugo rwiza uzabyare umukobwa ariko uwo mwiza ntawe utarabyara bakere ntabwo ntabwo uzabyara umushoboye kurera uzabyara kandi umushoboye kurera. Mwibagirwe ko dufite kilometero kare 26 gusa, kandi muri zo harimo ikivu, harimo urwego, Cyohoha, Sanse, Bugesera n'andi. Dufitemo amaparike, ubutaka dufite bushobora kuburwaho n'abaturage bakanabugengaho. Ibitatu bya kane by'ubwo butaka bwose bingana n'ibirometero kare 18,000. Statistique zitwereka ko muri 2013 twari miliyoni 12, ariko ikatubwira yuko muri 20 tuzaba turi miliyoni 20. Uyu munsi turi muri 23 buriya yageze, ariko nk'abanditsi b'irangamimere iyo turebye abo twandika uko bangana bigaragara ko dushobora tuba turenze na miliyoni 20. So iyo ufashe izo miliyoni ukazihuza n'ubutaka bungana na kilometero kari 16 18, ni ikintu giteye ubwoba kinakomeye. Ni ukuvuga ko muri aba bagabo bose ntawe wabona ubutaka bungana n'igitenge cy'umugore we. Ibyo rero mugomba kubitekereza, mukumva ko bitureba nk'abantu kandi nk'abanyarwanda, kamenya ko kubyara ari umugisha, ariko ko tubyara abo tugomba kurera. Angira ngo n'ejo nakiri umuntu wari ufite abana 6 ushaka ko mbamufasha kubagurira mituweli gusa. Nuko ibaza ngo umuntu abyara wa mbere adashobora kumwishyura ubwishingizi agasubirayo, nyamara bamubaza ngo Imana nimuha ngo azabyara, numvise ambwira ngo imuha yabyara nk'icumi. Bisobanura ngo wisanga ubyara abajura, ubyara amayobo kubera ko utigeze uteganya. Nyamara abenshi bakavuga ko Imana yababwiye ngo nibabyare bororoke nk'umusenyi wo ku nyanja, ariko si byo. Nta n'umwe Imana yigeze ibibwira, ahubwo barayibeshyira. Imana yaduhaye inshingano zo kurera abo tubyara. Bajyane rero uzagire urushako rwiza, ibintu byose byabatandukanya tubishyize kure yanyu. Ntabwo twifuza ingo za kontra zo gutembera, turifuza ko muba imiryango ivaho indi. Abababonye bakanifuza nabo gushaka, ababakomokaho bakabifuza kuzagira urugo. Nagira ngo mbabwire ko abana bacu ibyo bakora ni ibyo bakura mu murage tubaha. Muzirinde rero kugira ngo mugire urugo rwiza, sibyo? Nagira ngo mbabwire ikintu, uretse ko yenda n'ubundi namwe mwari kubikora mukurikije ukuntu bitwaye aba bantu banyu, ntabwo byari bituma mugura inzoga nyinshi. Ariko nagira ngo nanabihanize, kuko abantu benshi basenya ingo zabo ngo bashaka kugira ngo batwike, ngo ubukwe bwabo ngo bubemo ibintu byinshi. Ntatekereze ko ejo hari rasiyo akabibarira mu macupa abandi banyoye. Nagira ngo mbabwire ko nta muntu uhagira mu rugo rw'undi. Mubaho ibintu bike bishoboka. Nizere ko ahantu mwagiye hari radiyo, umuziki ni ubuntu. Hanyuma niyumva atabasha kunywa fanta imwe, yiyongerereho gura indi, yizihiza ibirori byawe. Ariko ibintu byo kujya hariyo ugatsemba amafaranga, kandi ejo uzabaho, ejo uzakenera guha abana, ejo uzakenera
kubaka ibyo birimo ubuswa bukabije. Yewe nuko ntazasubiramo, arabyifuza gusubiramo, ntawe natumira hano natwerereza, kuko naje gusanga byose nta ruhare bigira mu kubaka urugo, ahubwo biragusenyera gusa. Bageni rero, cyakora niba mwari mwenzi bigage ntaho muri bubishyire murabibaha, ariko wirinda birano biragotse, wirinde kujya uzana ikaze bazana indi ngo uriho urabashimisha. Ntabwo bashima inda, uyibwira icyo wayirarije ntibwira icyo wayirarije. Muramenye ikindi nagira ngo mbwire ko ari icyaha cyo kwaya gihanwa n'amategeko, ushobora kuregwa na Ministère Public. Nayo mpamvu ibyo mufite byose itegeko rivuga ngo mubikoresha uko bikwiriye ntimubikoresha uko mushaka. Amafaranga yanditseho beneri ntabwo yanditseho izina ryawe, iyo yariye nabi ubibazwa n'urukiko. Muramenye rero ibirenze ibyo nubwo mwumva mbabuza, ariko natwe nitubona akanya turaza kuvumba. Ni umuco nyarwanda, ndibaza ko mutadusubizayo cyangwa muradutumiye. Swakora nifa mvuge ngo felicitation, ushobora kutaza kubona umwanya kubera izindi nshingano, ariko Roza numvaga mira ngo ashobora kuhanyarukira, ariko jye numvaga nabaha impano. Murayakira? Murayemera? Mbaha impano yanyu, tuba nshaka kubasengera gusa, hanyuma tugasoza. Murabyemeye? Aha, muhaguruke tubwire Imana ko izi ngo ari izayo. Aha, Imana ni nziza. Imana ni nziza. Iyo ubifite ubaho neza ubuzima bwawe bwo kuri iyi si. Iyo ugize urushako rwiza, hanyuma ukagira n'Imana muri wowe, usaza nta minkanyari. Iyo ubuze urushako rwiza ukaba ufite Imana, Imana igufasha kwihangana cyangwa kuruhindura. Iyo ugize urushako rwiza ukabura Imana, urushako rurangiye, byombi rero muzajya mute muzabijyane, kandi mujye mugira igihe cyo kwiha Imana no gusengera umuryango wanyu n'iyo mukomoka. Imana ibagire neza, kandi ndumva mfite icyizere ko izi ngo zigiye kuzura. Ndabizi ko bikomeye, ariko Bibiliya itubwira ngo nta wundi murengezi ukenera. Iyo turi kumwe nawe, Imana ishimwe cyane. Mana Data, mu izina rya Yesu duciye bugufi kuri iki gicamunsi, dupfukamisha amavi y'umutima twinginga, tuvuga ngo wakire amashimwe ko turaha ku bwawe atari ku bwacu. Aba bantu urabazi, urabasobanukiye kundusha. Abo bangana benshi bageze ahacecekerwa, imva zabo zamezeho ibyatsi, ari ku iteka nyir'ingabo Mwami. Aba ngaba barinze amajya n'amazi, barinda impande nyinshi, ibyari kubahitanira bibarinda kugira ngo uyu munsi bazabure mu muryango. Haza ikuzo n'icyubahiro. Turakunezerewe rero, nyamara ijambo ryawe ngo twakwinjira ntabwo twagirwaho n'urubanza, kandi ngo twaracumuye ntabwo twashyikira ubwiza bwawe. Ni ukuri twaracumuye pe. Ntidufite icyo twagutura, ariko nubwo twakigira ibiganza byacu biganza. Ijambo ryawe rirambwira ngo nubwo ibyaha tukura bikaba tukutuku, ubasha kugeza. God found me a woman, my woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever.
belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele. Utaona, utaona. He's gonna have any man. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. Yeah, you are my number one. And I'm gonna be faithful, make your day so wonderful. Honey, can I take your pain away, far away? You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, pray for so long for you, darling. Be mine forever, I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. When you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. This is forever, forever. I give you my heart. This is my vow. When you see the road, I'll be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Tell me how you feel it. You wanna man the proud like this. Nobody do me nice like you. Now ya butaru wanye simba nduyu. Sukubihisha ni wewe wangu. Wowe monamu. Isura kuzwe. Intuju maza kunyeke. Singabani ngunsaze bebe. Imbona narahiriwe. Sinagukinisha.
uraza kunyegeye sink'abandi ngo unsaze bebe mbona narahiriwe sinagukinishimira gukundana nawe kuko ibyishimo mu maso yawe yanyura obimanye baby niduhinduka turakundana tebari ikijya twahukanya obimanye baby urabizi pe turacyari babandi turacyari babandi turacyari babandi amahirwe nagize umugisha nagize kuba warankunze bikaba byarabaye mawi amahirwe nagize umugisha nagize kuba warankunze bikaba byarabaye mawi teta urabikwiye bu oh yeah teta urabikwiye bu baby ndabizi neza ko wababaye ubagukunze amacuri ntibamenya agaciro kawe nitoreye ibuye ry'agaciro nambaye ikirezi kandi ndabizi tuza kuko ndebikurenge tuza ubu ninjye nawe amahirwe nagize umugisha nagize kuba warankunze bikaba byarabaye mawi amahirwe nagize umugisha nagize kuba warankunze bikaba byarabaye mawi teta urabikwiye bu oh yeah teta urabikwiye bu la vie avec toi mon cœur n'uburyohe gusa nibaza utaraza ubusazi narindimo aba ex bari banshyize ku mavi ariko njye nawe c'est commencé pour la vie baby I treat you like a queen cause you treat me like a king darling my baby tuza ubu ninjye nawe amahirwe nagize umugisha nagize kuba warankunze bikaba byarabaye mawi amahirwe nagize my baby amahirwe nagize umugisha nagize kuba warankunze bikaba byarabaye mawi teta urabikwiye bu oh yeah teta urabikwiye bu amahirwe nagize umugisha nagize kuba warankunze bikaba byarabaye mawi umugisha nagize my baby amahirwe nagize umugisha nagize nukuba warankunze bikaba byarabaye mawi teta urabikwiye bu oh yeah teta urabikwiye bu urabikwiye urabikwiye
kwa mifano na vitendo, nione wako upendo. My baby teach me mapenzi ni nini, nionyeshe kwa mifano na vitendo, nione wako upendo. Nakuhitaji sana, moyoni nimekwama, nifundishe mama ili twende sawa, na nitatii kila utakalosema ili niwe na wewe. Darling, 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 teach me, show me, show me how to love, oh, how to love. Darling, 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 teach me, show me, show me how to love, oh, how to love. Nakuhitaji sana, moyoni nimekwama, nifundishe mama, mwarezi umutima, nigisha how to love, oh, how to love. uko wifuza gukundwa, niko nshaka kugukunda. My darling, nta na kimwe mvanyeho. Nta munsi uri kuri kalenda nshaka kugira agahinda, baby. I promise you, I'm gonna treat you right if you teach me how. Nanjye nditeguye. Yasuye Lazaro, amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro, amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro, amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro, amahanga bireba. Yasuye Lazaro, amahanga bireba. Yabikoze ku mugaragaro, amahanga bireba. Uzamura iki Yesu we? Uzamura iki we? God found me a woman, my woman.
tugushimiye ko utajya ubeshya, tugushimiye ko nta n'ibyo ubigira. Nuhimbazwe Yesu, tukigera aha ngaha turagushimye, tukuragije uyu munsi Kristo ngo bari wowe ubana natwe kandi ukomeze uturinde mwami. Tukigera muri runo rugo Kristo turagushimye ko dusanze uhari, turagushimye ko tugize umunezero dushyitse muri runo rugo mwibanga Kristo. None wabishohoje uyu munsi, nuhimbazwe Yesu, ngaho gumana natwe, utangirane natwe kandi usozanye natwe. Mu izina rya Yesu tubisabye urakoze, amen. Ihirwe nk'iringiri ry'abana bacu, maze rero ngewe mu magambo makeya simvuga menshi, nkaba ngewe mbashimye. Mu gikari ko mwatinze, gikari mwatinze, hari abajya hirya kuri za Cyangugu, za Uganda, za ariko nayo niyiza kugana kubera ko mbere na mbere abakirisitu benshi ngewe naranasaraye, ndagira ngo nk'umukobwa umwe baje yuko ugira neza Mana, turongeye turakubashye muri aya masaha. Mana, tukubahiye ko waturinze iminsi yose yatambutse ubugingo bwacu. Hari abo twavukiye rimwe bamaze kwibagirana, hari abinda zavuyemo, ariko twebwe wemera ko tuvuka. Nyiringabo Imana, wavuze ijambo ryiza, uravuga ngo ibyo udutegurira ni byiza ntabwo ari ibibi. Tugushimiye umunsi w'umugisha, tugushimiye ko watugiriye neza, wabanye natwe mu rugendo, tugeze hano amahoro, izina ryawe nirishimwe. Tugeze rero igihe cyo gufungura ibitunga imibiri yacu, nubyeze nubitunganye cyane. Mana Nyiringabo, ubihumanuremo ubutaka bwose bwo hasi ku nyanja, dore bwakozwe byakozwe n'abana b'abantu, hari byahinzwe n'abana b'abantu. Mana Nyiringabo, kuramo imivumo yose kugira ngo bidutungire umubiri nawe udutungire ubugingo kuko uri Imana. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I plan for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be my forever, I promise to never lay you down, baby, this is my vow. I belong to you, you belong to me. I give you my heart, ooh, yeah. This is my vow. And you see the red, I pay your umbrella. I give you my heart, this is my vow. Mapenzi yetu itakuwa milele. We utaona, we utaona. Gonna have anyone. I love you like Christ, like Drake. Nobody can take your place. You are my own. And I'm gonna be faithful, make your days so wonderful. Everything I take you there, nowhere far away. You love me better than I love myself. I just want you to know. You trust me better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me
be by my side forever. Do you know how much I pray for you? Oh, pray for so long for you, darling. Be mine forever, I promise to never lay you down, baby. This is my love. I belong to you. undi muntu ushobora kuba aka kanya ariwe wafata ijambo bakatubwira nk'uko namutumye ibyabereye hariya. Urakoze cyane kugira ngo tubanze duhumurize babandi bagifite jagari nta jagari hano kwa Ziyana nitwa Minani Ziyateza abanazanye n'abasaza n'abakecuru duturutse mu majyepfo tuje mu birori by'abana bacu. Inshuti muvandimwe rero nagira ngo no kugira ngo dushimire Ziyana mbanze ngushimire. Ikintu gitumye ashimira uyu musaza uyu mugabo twumva ko ari ibintu ari abana bakiyubaka bagishakira cyangwa kugira ngo bashinge inkike, ahubwo iyo twategereje twasanze birenga twebwe. Ntabagira ngo rero guhumurize kandi mubwire inkuru nziza yuko twishimye kandi tuguwe neza. Ubwitabire rero ubutumire twabonye twazindutse tugera ku murenge tujya kumva amasezerano. Icyo nashimiye Imana mu mutima wanjye ni iki ngiki. Bari abantu barenga 8. Ibyo bagomba gusezerana ntabwo ari bimwe, ntabwo bagiye babisezeranye ngo uzasezerane ivanguramutungo w'umuhahano, ivangamutungo w'umuhahano, ahubwo icyo nashimiye mwavunitse ariko no muri burava muvunikira abana bacu batumwareka kuvunika inshingano z'ababyeyi. Rero dufite urugendo rurerure ariko dufite abatuye inyuma, ndabibona neza ko dufite abantu batuye inyuma badushyigikiye. Rero nanjye ntabwo ndigeze mu magambo cyane ibyanjye byaba gushima kumva ko nanjye nezerewe. Ibirori byo birakomeje n'ibindi biri inyuma gatoya, bongera tubahamagare umugabo cyane. Nanjye kuntangira mituweli ntiyantereraganye, ndamushimiye impuse kabiri. God found me a woman, my woman, my priority.